Think like a billionaire and become a billionaire. Ni mu kiganiro cya Shilo TV kigiye kuzajya kivuga ku bitabo byahinduye ubuzima bw'abatuye isi. Ntucikwe. Nabyumvise rero ko tugiye kuzadukurikirana iki kiganiro. Uyu munsi nkaba nguhaye ikaze muri chapitre ya mbere, Think like a billionaire, igitabo cyanditswe na Scott Anderson. Ntago ndi genyine muri iki kiganiro, ndi kumwe na Kanyange Charlotte. Kanyange Charlotte. Okay. Mbahaye ikaze namwe rero, comment, share na subscribe turabibasabye mu bikore kugira ngo tugomeze dusangire ubumenyi kuko abakristo natwe tugomba gutera imbere. Mu buzima busanzwe rero bwa buri munsi abakristo duhora mu rusengero, tuba dusenga, dusaba Imana kwidufashe, ariko kuko twizere dufite ibanga. Uyu munsi rero muri chapitre ya mbere tugiye kuvuga ngo intambwe imwe mu buzima yahindura isi. Okay, cyangwa si impinduka imwe mu buzima irahita iguhindura. Irahita iguhindura, iguhindurira ubuzima, igihindurira umubereho muri rusange. Mwabyumvise rero uyu munsi tugiye kuganira ku ntambwe imwe tugiye guhindura ikaduhindura ubuzima nk'abakristo. Uyu munsi tuzaganira tugiye kuganira ku bintu byinshi. Turaganira ku kantu bita nuhindura uburyo ufatamo amafaranga. N'uburyo yakoresha biraguhindura ubuzima. Turaganira uburyo ufatamo akazi, tuganira uburyo ufatamo gushora amafaranga, tuganira uburyo ufatamo kubaha igihe, n'uburyo ufatamo gusolvinga ibibazo n'ubwenge Imana yaduhaye. Ibyo ni ibintu birindwi tugiye gukavaringa vuba vuba twihuse guma ku murongo. Nkuko mwabyumvise rero ni ibintu birindwi tugiye gukavaringa. Ibintu birindwi umugabo Scott Anderson yavuze mu gitabo kiwe nkuko yabitubwiye kivuga ngo Think like a billionaire cyangwa se tekereza nk'umumiliyoneri, tekereza nk'umuherwe. Kimwe mu bintu yavuze icya mbere yaravuze ngo amafaranga. Menya uburyo ukoresha amafaranga. Bosco amafaranga Scott Anderson yaravuze hi. Okay, yaravuze ati amafaranga abantu batunze amafaranga cyangwa se abaherwe bo bafata amafaranga nk'igikoresho cyo kugira ngo babashe kuinvestinga cyangwa se babashe gukora andi mafaranga. Amafaranga arakura. Ako twe tukabona amafaranga nkaho ari ikintu n'inzira yo kuba twagura ibintu dukeneye. Ubwo rero niho dutandukanye. Hindura uburyo ufata amafaranga. Urugero nshobora kuba ndi umukristo nkaza gusenga mfite ikibazo cya telefone, nkabona telefone yawe nziza cyane nkayikunda, ariko nanone nabona aya mafaranga nkumva ko igisubizo ari ukubanza nkagura ya telefone. Kuba kire rero igisubizo ntagaruka kubanza kugura telefone, arabanza atekereze ngo ni gute nazagura iyi telefone ariko nsiganya andi mafaranga yaturutse muri ya mafaranga nayo ifite mbere. Investing. Okay. Nkuko yari ari kubivuga ngo ni ukuvuga ngo amafaranga yose ubonye yego ufite byinshi biyakeneye, ukeneye amafaranga pe, ufite bezo nyinshi zikeneye amafaranga kugira ngo ubyumve coming. Yaravuze ngo uko ushoboye kose gerageza amafaranga we kuyamarira mu byo ukeneye. Niba wari ufite wenda liste y'ibintu bitanu ukeneye amafaranga ngo ubikavaringe, gerageza nibura wisigariza amafaranga yagufasha mu gihe runaka. Icya kabiri yaravuze ngo gerageza uinvestinge cyangwa se ushore imari cyangwa se utangire business yawe kandi mu mafaranga yawe. Okay, urakoze cyane. Tangira ushore amafaranga. Wabonye amafaranga, shora amafaranga. Investing bisobanuye ko abakire babona investing nk'ikintu cya mbere kibanze mu bintu byose, bagagishyira no muri ibyo bita budget cyangwa business plan. Ibyo bintu natwe twabibasha. Kuba watekereza ngo yo mfite imba mfite umushahara ibihumbi ijana, harimo ibyo kurya ariko harimo n'amafaranga yo kugira ngo azunguke andi mafaranga. Ibyo bintu tukabitekerezaho nk'abakristo kuko koko tuzi ko dusenga Imana yumva, twereka Imana ibyacu byose. Wowe nushora amafaranga uzi ko ibyawe Imana ibirimo, uzi ko okay, mukwereka imishinga yacu inyungu za Imana izakuramo. Imporanyije kubyereka Imana ko hari inyungu yayo, ni ukwizera ko ayo mafaranga azabyara andi mafaranga kandi bigashoboka. Icyo kintu rero niduhindura uburyo twafataga gushora imari, ukumva ko Imana iri mu byawe, nturebe ko abandi bahombye kuko ntabwo uzi impamvu bahombye. Wowe tekereza ngo ese ko ndi kumwe n'Imana, Imana izemera ko mpomba nk'umuntu usenga? Hindura uburyo uinvestingamo, ubigire nk'ikintu cya mbere kibanze mu byo ukeneye gukora. Yego, yabivuze neza cyane uriya mugabo n'umuhanga. Urumva hari abantu benshi ashombye buriya, iyo uri umupasiteri hari benshi ubushombye bari inyuma bashobora kukwigiraho, ushobora kwigisha. Yaravuze ngo ubukire cyangwa se kugira mindset, imitekerereze y'ububiliyoneri, ntago ari ukuvuga ngo mfite amafaranga menshi kuri konti, ntago ari ukuvuga ngo mfite imitungo myinshi, amazu n'ibindi. Yes. Ahubwo yaravuze ngo kuba umubiliyoneri bitangira mu mutwe. Bitangirira
bitangira hahandi uvuga ngo muri bike mfite ariko my purpose uko biri kose nzawimuna. Okay, mwabyumvise rero gushora imari ni insinzi ni fundo yo kugera kure kuba Kristo nk'abantu twizera noneho dugira icyo duha Imana ibone ahera kwagiye rero ikintu cya gatatu akazi ese ufata akazi gute urambajije ndakubajije kuri njyewe kandi navugira n'abandi gusa hari abandi bari butubwire muri comment bafite itandukanye n'ibyanjye akazi shingiye ku gitabo kiwe cyangwa se kubyo namwigiyeho kaba inzira zo kugira ngo mbone igishoro cyanjye cyangwa se capital kuko tuziko uko biri kose dukora wabukora muri company imeze gute uko biri kose hari igihe kizagera ukayivamo hari igihe kizagera nago wayigumamo burundu nkwayishinze yes kandi ibyo ufite cyangwa se umutungo umaze kugira ni bimwe mu byo uzaragabana ese akazi gusaba akazi uzabibadagabana niyo urwaye deja bagukora mu kazi niko imera mwabyumvise rero abakire rero bafata akazi nk'urubuto bwo kubiba ahantu runaka akazava imbuto nyinshi dufate akazi kacu dufite ayuhembwa yariyo yose nk'urubuto ugomba kuzabiba ahantu hakava amafaranga menshi kuko Imana izashyigikira urwo rubuto urubibe mu butaka buzima ariko Imana izakora n'indi n'umugisha ukomeye cyane cyane ku bakristo akenshi abakristo usanga tuvuga amafaranga mana ngure wenda nishyurira abarwayi imiti cyangwa se amafaranga ngaburira abantu ibyo byose ni ibyifuzo uwiteka ajya ashyigikira ariko se uzabasha gute kubikora utashoye amafaranga uzabasha gute kubikora utashoye kubikora nuko uzashora amafaranga wunguke ubundi ubashe kubigura yakoresheje akajambo keza Bosco yaravuze ngo abundance imisa no kuvuga ngo imisa urinvestista uwiteka akagushoboza kandi nk'abakristo bya bindi ubonye y'amafaranga ubonye iyo ugiye gukora cya gikorwa wifuza ntago bikugora ntago bikubangamira ubikora neza kandi ugasohoza icyo wagambiriye mu mutima wawe nk'umukristo ikintu cya kane Scott yaba yaravuze ni ikintu cya kane Scott yavuze rero risk gufata risk ese wowe ufata gute risk mu gihe uhuye n'ikintu gutekereza kabiri ukaba wagira ubwoba ufata gute umwanzuro wo kugikora risk ku mukristo ni ukwizera ese wizera ute kuki ushobora kuba ufite amafaranga runaka ugatinya kujya muri iyo business kuko wahomba ugatekereza guhomba mbega deja uba wageze kuba wahombye wisanisha n'ibihe by'uko wahombye kandi ku mukristo kuko wimba dusenga Imana tugomba kumva ko ibyacu Imana ibirimo nta guhomba kurimo kandi birashoboka rero kubakire babona risk nk'ikintu iyo badakoze baba bafeyirinza ahubwo ku bantu bose bafite imitekerezo y'ababiliyoneri bumva bazaba bakire cyangwa se bifuza kuba bakire mu migani 27 haravuga ngo uko umuntu ari uko umuntu atekereza ni kuri uko umuntu atekereza ni kuri utekereza nk'umubiliyoneri n'utekereza nk'umuntu w'umukire ufite amafaranga cyangwa se yagera ku bintu bikomeye nta kabuza uwiteka azagushoboza tubibutse ibyo ntago bisaba kuba ufite amafaranga menshi kuba umubiyone cyangwa utekereza nk'umubiyone ntago bisaba kuba ufite amafaranga menshi ahubwo uburyo ukoresha amafaranga uburyo ufata risk uburyo ufata imyanzuro nibyo bikugira mu cyiciro cyaba kuko nawe ubushobora kuzagira aya mafaranga kuba Kristo turabyizeye twongeye kugaruka rero ku bintu bijyanye n'ubwenge Imana yaduhaye Imana yaduhaye ese Bosco reka nkubaze Scott Anderson yaravuze ngo bimwe mu bikenewe kuba Kristo dukeneye ubwenge kandi bibiri kongera ikatubwira ngo niba ukeneye ubwenge busaba Imana yes ariko Scott we yavugaga ko umukristo bikwiriye ijana kurindi ko akwiriye kuba umukire nta rundi rwitwazo ukwiriye kuba umukire azirongaza ufite Imana azirongaza ufite ibitekerezo ukwiriye kuba umukire nawe ni umupasteri kandi afite ibyo bintu byose dukeneye nk'abakristo ibuka Salomo ubwenge ibuka Salomo Imana yamubwiye ngo nsaba icyo ushaka mwana wanjye undi aravuga ngo mu bwenge ni ukuvuga ngo ubwenge ku mukristo ni iby'Imana yaduhaye ni ubwenge Imana yarabuduhaye ahubwo uburyo tubukoresha ubwenge ugomba kugira amakenga ese business ko ngiye kwishyira
kuko hari yabakiriya kuko nanone ntago uzapfa gufashira business hariya cyangwa ngo ukore igikorwa runaka hariya kizabyara amafaranga n'abakiriya uzabona kandi bo target ntago bishoboka gira ubwenge mu byukora nk'umu Kristo kuko Imana yaduhaye ubwenge Imana igendana n'abafite ubwenge no batafite arikira abakiriya nta muntu utagira ubwenge are okay nta muntu utagira ubwenge yes. Ariko iyo ushaka kongera Imana iragushoboza kandi ikabuguha cyane hera kandi Scott yavuze keza numva karashimishije nta kintu ushobora kugeraho utagiteguye mu mutwe wawe yes bivuze ngo niba ushaka business ukabushaka business ukabushaka kuzikorera fendefe ntago tugize ikibazo ntago yigeze avuga ku bantu bakorera abandi it's okay nta kibazo as long as mu mutwe wawe utekereza kuzikorera ukainvestisa nawe ukaba umuntu nyine wikorera aravuga ngo niba business cyangwa se ikintu wakora nubwo waba ufite amafaranga make cyangwa se nubwo igishoro ukeneye cyaba kitaragwira gerageza nibure ubu ufite umushinga w'ibyo uzakora tegura ibyo uzakora kuko ntiwatangira gukora ibintu cyangwa ngo ugire ibakwe ryo gushakisha no kwitangira ikintu udafite mu mutwe tukwibutse natwe twibutsa ubwenge buva mu gusoma byose kuko birategura kungurana ubwenge nibi turi gukora no kungurana ubwenge wowe ufunga iki kiganiro rero wungutse ubwenge bukoreshe fata risque kuko uri umwana w'Imana kandi zagushyigikira izere ushora imari kukubera ko izagushyigikira turi kumwe turabakunda cyane twasezera yego na hakagaruka rero turabakunda cyane kandi kora share subscribe na comment comment tuganire mutubwire ibyo mukunze mu iki kiganiro murakoze cyane murakoze cyane